Attention. Ubwo rero ikinzanye bari kugira ngo mbereke abantu, abasirikare mugiye kuza mufatanya, bari bavuye kuri sitasiyo, baje kuri iyi mpamvu namwe muzi, ariko bo impamvu barayizi. Yes sir, yes sir. Ubwo rero ngaho mubona hano, umwe bamwita Kevin, undi bakamwita Ineza. Ubwo rero muzafatanya mu byo muzanyuramo byose. Kano kanya rero mugiye guhita mutangira ikosi. Yes sir, yes sir. No. Attention! Twagiye hiri. Iruka, iruka, iruka. Iruka. Monday, first kissed on Tuesday, married on Wednesday, took it on Thursday, the worst on Friday, died on Saturday, buried on Sunday. That was the end. Yego, mukomeye? Turakomeye. Natwe turaho. Ni karibu cyane. Pasiteri, uve mu maturuturu. Nari mvuye gusenga ngo ndebe ko ibi bintu by'imyuka mibi twabihashya bikagenda. Natwe turi gusenga, pasiteri. Niko bimeze, ni ugushyiramo imbaraga. Imbaraga zo ni ukuzishyiramo, pasiteri. Ese pasiteri, ukubona biri kugenda bite? Ibintu biri kwemera. Biri kwemera? Biri kwemera. Uri kubona se kiriya icyo cyorezo kiragenda? Kiragenda kuko n'abashinzwe umutekano nabo bari kubikurikirana, turabizi. Warababwiye? Twarababwiye. Nanjye uyu mukobwa wanjye naramuganirije, ambwira ko uriya muhungu asa nk'ugiye kumureka akaba ari hano mu rugo. Biriya bintu twari turi kumubwira akigira nk'udashaka kubyumva, ariko biriya bintu nibyo. Nibyo, ntabwo ari ukubeshya. Umwana wanjye, uri kubyumva? Narabyumvishe mama, inama mwangiriye njye narayumvishe. Sinzi impamvu ntagomba gukurikiza inama z'ababyeyi. Zikurikize mwana wanjye. We Ivan, Ivan. Umeze? Ntaribi. Wabukitse sha. Nibyo. Uvuye se tingi mwana? Mbe kugira mvuye. Ako sha, nawe inzego z'umutekano zitangiye kugufatira ingamba kuko Ubundi ukuntu kwitwara. Ubundi byaramfashije. Mbese ahubwo Ivan, wowe ko nari nabonye bakuryamisha hariya. Sinagukijije. Ubwo se iyo ugira umugisha nkaguki ntingukize nakwigira umwa. Njye nawe uzankijije ndende. Buriya Ivan, si uri kureba. Ntabwo mwana. Umva nyine, nubwo bari abakaritasi batumenyeye. Urangije uzi ko najya mu gisirikare bakanyica. Bakanga kubera ko bari bazi ko nahita nkomagura abantu abo aribo bose. Nje muri iyo nama. Bari bakuryamishije. None kuryama ni ukora icyo wari ubishaka rasi cyo mwana ni ukora adakundaga ibintu by'imigwano. None se Ivan, umva nyine. Ha. Umva nyine, ubu mfite ikibazo gikomeye cyane. Buriya burangiye nubwo ndi meze guca mwana. Mfite ikibazo gikomeye. Shavuga mu bandi kugenda mwana, ndi kwihuta. Igihe cyangwa Ngigira mwana, ngigira, ndi kujyana. So ibintu uri kuvuga birimo amafaranga. Uraciye basesha kumeze gutyo ushaka amafaranga menshi cyane nkaho Niba se warambaye ndi kwiba iwanyu. Umva nyine. Oya mwana, uzagabanya ibintu by'akavuyo. Umva nyine. Gira vuba nigendere mwana. Utazavuga wizuruje. Wamba bari kuvuga vuba nkigende. Umva nyine Ivan, urumva? Ngiye. Uri kumva? Oya. Umva nyine, nari ndi kugira ngo urumva. Ngiye. Chéri wanje ubu ngubu bavuze ati tutazongera guhura kandi mwana ni ikibazo gikomeye cyane. Nari ndi kujya kubera ko nyine uzi ko iwabo nyine ari ahantu ho mu mbyeyi nyine ibintu by'ibipangu iki n'iki. Uzangirire nyine umubwire nyine mwana na telefone yaramborotse. Umubwire nyine mwana duhure. Wibwe iwabo cyangwa warigenda ko umuntu yukuje mugandigana mu nzira z'iwabo. Erega kandi uko usigaye urashitagura ukahita Si ujana. ukuba guri kuncunga umva nyine. Wowe ndagira ngo ubinkorere nko ku cyumweru nyine uzajya umugera umubwire ati tuzahura sibyo? Niba nta biceri birimo ntacyo twavuga. Hari nzaguha igihe 5 sibyo? 5 ntaco. Ubwo se nkaho nkugiye mideni. Ntari. Ahubwo ni nkaho nari wowe nari ndi gushaka mwizi nzira. Ubwo nari bigera nza. Sawa nyine urumva? Ubwo ndurwaka gasha. Naribi urumva? Yego Uzaje wakarabye bataka. Noga kiwanyu wa musenzi. Nakwanye kuntuzo turamenya. Genda. Wakirima rima wagahura n'amashanyarazi. Wagegerana. Ntusishyira abo bantu bari kubatari baza kandi dore bugiye kugoroba rero. Bari mu nzira. Bakaba se batari batugeraho. Buriya nyine hari ukuntu byagenze nyine ubwo ntawamenya. Yewe rero sheri ngiye kwitahira nyine tu. Biki? Ngiye kwitahira. Gusa urumva ibyo bintu byashoboka. Ntuzi ko abantu batinze. Reba hano amasaha ageze nyine. Tegerejeho gake. Urabona Deo bigeze saa 10:45. Saa 10:15. Ariko ngenda mbona atari bwo bwa mbere umusore namubona. Abona arangije ubundi ari ahantu twahuriye. Sawa. Ko mwatinze mwatinze. Akazi kari katwishe. Numva nayo twakata turi gutandukanye igihe turamenyana tugenda turi kuganira. Mwana tugataha.